Rero ibikorwa remezo byakomeje kugenda byiyongera muri DPRS ya mbere ku buryo ubu bigeze ku rwego rushimishije. Akarere kacu karagendeka, imihanda sinavuga ko hari imihanda imeze nabi cyane, ariko nanone sinavuga ko yose imeze neza cyane. Dufite imihanda mu kigeranyo cya imihanda isanzwe atari national roads, imihanda y'akarere ngira ngo dufite imihanda igera kuri ibirometero 270 ugereranyije. Muri ibyo 270 ibirometero nk'ijana nibyo navuga ko biri muri kondisiyo nziza, bimeze neza. Ibindi birometero hari ibyo turimo gukora, hari n'ibyo dufite gahunda yo gukora mu minsi izaza, umwaka utaha n'indi myaka, bitewe n'uko ingana n'inkunga cyangwa se ubushobozi twibonamo cyangwa se tubona n'ahandi nk'akarere. Ahangaha hari imihanda twakorewe, umuhanda munini mu mujyi uva ahangaha ku bitaro ukagera ku kibuga cy'umupira no ku kibuga cy'indege. Tukaba dufite nanone umuhanda watangiriye hariya kuri kwa Pentecote, muri uwo muhanda munini utugeza ku mupaka muto bita Petite Barriere cyangwa se Poids Lourd. Ndababwiza ukuri ko iyo mihanda ibiri yabaye imihanda y'ingirakamaro, yatumye n'ishusho ry'umujyi wacu wa Gisenyi uhinduka. Ikindi cya kabiri ni uko turacyafite ibibazo by'imihanda. Hari imihanda nanone duteganya kuzakora ku bufatanye bwa Union Européenne, CPGL ndetse na Minefra. Mu makuru ubu ngubu kuri iyi saha dufite ni uko amasezerano yarangiye, hasigaye gusinya, bikazasinyirwa muri Minefra RTD kugira ngo rwiyemezamirimo abashe gutangira akazi, dore ko ngo isoko ryatsindiwe n'uwitwa Seburikoko. Uwo muhanda ufite ibirometero 5.2. Umuhanda umwe utangiriye hano ku bitaro ukazamuka ugeza ku kibuga cy'indege, undi utangiriye hano ku karere ukagenda ukagwa mu muhanda wa Petite Barriere. Iyo urebye iyo mihanda ibiri ni isigaye ari ikibazo mu karere kacu ka Rubavu. Iyi gare murabona ntabwo ari gare isanzwe, iyi ni bus terminal, ni parikingi yinjirwamo n'imodoka zirangije urugendo ari zivuye i Kigali zigapakurura abagenzi hano, n'izishaka gupakira nazo zikabapakira hano, ariko zibapakira nanone zidatinze hano. Ni ukuvuga ngo modoka iraza igashyiramo abagenzi, ihamara iminota 30 yonyine, ikaba iruzuye, igakomeza urugendo yerekeza Musanze n'i Kigali. Muri DPRS ya mbere nibwo akarere kacu ka Bugesera kabonye umuhanda wa kaburimbo, hakozwe imihanda myinshi, ariko by'umwihariko iyo mihanda icyo tureba n'icyo yagejeje ku baturage bacu, kuko mu rwego rwo kugenderanira, mu rwego rwo kugeza umusaruro ku isoko, mu rwego rwo guteza imbere ubuhahirane, ariko igikomeye cyane nuko nk'uyu muhanda wa kaburimbo ndetse n'indi mihanda iwushamikiyeho wongereye n'imbaraga mu gukwega abashoramari. Ese ministeri yaba yarahuye n'inzihe nzitizi mu gushyira mu bikorwa DPRS ya mbere mu rwego rwa transport? I think generally the project have moved. Ntekereza ko muri rusange imishinga yagenze neza, ariko ntibyihuse nk'uko twabyifuzaga. Imishinga yafashe igihe kirenze icyateganijwe. First of all is getting the funding which is required. Even if we get the funding, you need. Zimwe mu nzitizi z'ingenzi harimo kubona amafaranga ya ngombwa. Niyo wabona amafaranga ariko ukeneye gutanga amasoko mu buryo bunoze. Haracyari rero ingorane mu bushobozi bwo kujya impaka n'abafatanyabikorwa. Nyuma y'ibyo hari kandi n'ikibazo cyo gushobora gucunga neza amasezerano ku buryo abakora imirimo bayirangiza ku gihe. Ikibazo cy'ikurikirana n'igenzura ry'ibikorwa. Mbese hari ikibazo cy'ubushobozi muri rusange. The projects are finished in time, the contracts are finished in time. The issue of monitoring and evaluation becomes a bit of a hari ikibazo cy'amafaranga n'ikibazo cy'ubushobozi bwo gucunga neza imishinga muri rusange. Muri rusange rero ibintu bihagaze neza, ariko byashoboraga kuba byiza kurushaho.
ibyo rero nibyo tugerageza kwitaho muri DPRS ya kabiri. Muri DPRS ya kabiri kandi urwego rwa transport rufite intego rushaka kugeraho. Ese imishinga minini n'ibikorwa bigiye kwibandwaho mu minsi iri imbere byaba ari ibihe? Hari byinshi wenda mpereye ku gutwara abantu ku buryo bwa rusange nk'uko twari tubigezeho. Turateganya hari imishinga myinshi iteganyijwemo, ariko duteganya ko muri imyaka 5 iri imbere ikibazo cyo tuba twatunganyije neza ibyerekanye n'itwara rusange ry'abantu muri iki gihugu. Muri rusange DPRS ya kabiri izajya kurangira nibura tugeze ku kigereranyo cya 70% ku mihanda y'igitaka yose imeze neza gutyo, ariko dufite imihanda ikigereranyo c'100% cy'imihanda myiza yose ya kaburimbo. Tuzongera za kaburimbo, ibirometero bya kaburimbo biziyongera cyane ku buryo ubu tuzakomeza muri DPRS ya kabiri imishinga twaratangiye muri DPRS itari yakarangiye tuvanye muri DPRS ya mbere, harimo kurangiza imihanda iduhuza n'ibindi bihugu, cyane cyane icyo gihe no gukomeza tukarangiza umuhanda wa Kigali Gatuna, tukarangiza umuhanda wa uriya muhanda ugenda ukurikiye Kivu turuka za Rusizi, turutse za Rusizi uzamuka ukajya Rubavu, tuwita ubundi Kivu Belt Road. Ikindi tuzihatira gukora imihanda mu mijyi, ariko tuzanakora uko dushoboye kose nk'uko DPRS ya kabiri biteganya twagure ibyerekeranye n'ingendo zo mu kirere. Muri ibyo ngibyo tuzabikora ku buryo bubiri. Hari gutunganya ibibuga dufite, turimo turatunganya ikibuga cya Kanombe kugira ngo mu gihe tugitegereje turimo kubaka ikibuga cya Bugesera kizaba kiruta kure kiriya cya Kanombe. Mu gihe tucyubaka rero ikibuga mpuzamahanga cya Bugesera kiriya nacyo twabaye tukivugurura. Hari imirimo yatangiye muri DPRS ya mbere inagikomeza, tuzanageza no mu mwaka utaha tuzaba dusa nk'abari kuyirangiza, ariko tuzakivugurura kugira ngo gishobore gukomeza gushobora gutanga serivisi nziza. Urwego rw'amazi n'isukura narwo rufite uruhare runini mu iterambere ry'igihugu. Hakozwe byinshi, imihigo yahizwe muri uru rwego kandi yari igamije no kugera ku ntego z'ikinyagihumbi zo kugeza ku batuye isi muri rusange amazi meza n'ibikorwa by'isuku. Mbere nta musarane nari mfite, kwari nko kwituma ku gasozi n'utuntu tw'utiyenzi nari narazengurukije tumeze gutya, imvura yagwa bikaba byatuma wenda njya no mu gasozi kujya kwihererayo. Ariko none ubungubu nabonye ahange, ubungubu nta sazi zizongera kungerera ku isahani cyangwa isafuriya. Rwose narabashimiye kuko mwangejeje ku iterambere ryo kujya ahantu hihereye. Uyu mudugudu nta mazi wagiraga, nta matara wagiraga, mbese wari umudugudu umeze uri mu icuraburindi. Uyu munsi nta kibazo cy'amazi budufite, nta kibazo cy'amashanyarazi. Muri ibyo byose rero ubwo nta n'amawese yahabaga, amawese yari ahari yari make, abaturage bituma ku gasozi, hari indwara z'urudaca zidashira ziterwa n'umwanda. Ariko uyu munsi mwabonye ko dufite amawese yubatse neza, arimo nakandagira ukarabe. Umunsi umuturage arakoropa, wese agakoropa. Ubu nta kibazo, mwabonye ko afite isuku, n'uwajya magahagaramo nta kibazo yahura nacyo. Iryo nere ni iterambere tugenda duhurana naryo, tugendana na byayindi by'isuku n'isukura, kuko iyo udafite wese nta suku uba ufite. Dufite abaturage nanone bageze kuri 85% bari mu midugudu, batuye hamwe mu midugudu. Bivuga ngo no kubegereza ibikorwa remezo by'amazi nabyo birihuta kuko batuye hamwe. Dufite uruganda rumwe rw'amazi ruri ku Cyohoha mu murenge wa Nyarugenge rukwirakwiza amazi mu karere. Ubu twaba tugeze hafi kuri 70% by'abaturage bafite amazi meza, ariko kubera ko uruganda ari rumwe akunze arabura ko turayasaranganya. Ariko kandi muri DPRS ya kabiri dufatikanyije n'ubuyobozi bukuru bw'igihugu na Minisiteri y'Ibikorwa Remezo na Iwasa, turateganya n'uri mushinga wo kubaka urundi ruganda rwa kabiri ku mugezi w'Akagera
ku buryo amazi azava kuri urwo ruganda azaza kunganira yaya ni make twari dufite kugira ngo abaturage aho bari mu midugudu bose babone amazi meza. Muri rusange rero mu kigereranyo cy'abaturage b'u Rwanda bagejejweho amazi meza kugeza mu kwezi kwa Nyakanga 2012 kiragera kuri 71%. Amazi yarakwirakwijwe mu gihugu, abanyarwanda bashoboye kubona amazi meza asukuye. Ibyo bikaba byarafashije cyambere ubuzima bwiza abo mu mujyi n'abo mu cyaro, bikaba byarafashije abanyarwanda bose kudata igihe mu kujya gushaka amazi kure y'aho batuye, ariko cyane cyane bikagaragarira no mu buryo abantu batera imbere mu gukoresha amazi meza no mu gukoresha amashanyarazi biteza imbere. Dukurikije ku rwego rw'abategarugori n'abana, nabo bishimiye cyane cyane kuba barabonye ibikorwa remezo by'amazi meza, kuko kera umwana yajyaga mu ishuri ari uko avuye kuvoma, bigatuma ata umwanya mu nzira kandi icyo gihe yashoboye kugikoresha asubiramo amasomo. Imihanda yose imihanda migari, imihanda y'urwego rw'igihugu, ndavuga za kaburimbo, hagiye imisarane rusange. Mu mashuri hari imisarane rusange, ku matorero hari imisarane, ariko igisigaye kunozwa nuko ubwinshi bw'abaturage bagira access, ubwinshi bwayo ku baturage ku masoko nicyo gisigaye kunozwa. Noneho hakaba gahunda ihamye kugira ngo isuku n'isukura bireke kuba byinshi gusa, ahubwo be n'umuco bigire n'akamaro abaturage, bitume abanyarurindo babaho neza. Ubwero buri hano habije n'umuntu aza kwiruhira amaboko kugira ngo hakundi mbere budahari buhaje kwikinga ahantu kandi ntago bari byiza bari umwanda. Wasangaga nk'abaturage bapfa kujya aho babonye ku muhanda nk'hano babona nko kuri kaburimbo, ugasanga nk'umuturage aragiye yihereye hariya, ariko ubu bose bayoboka ahangaha. Yuko ndanabibona bitewe n'uko ize kusane n'ingewe nazikoramo. Ibikorwa remezo nibyo moteri y'iterambere ry'ubukungu abanyarwanda baharanira kugeraho bijyanye n'icyerekezo cy'iterambere 2020. Minisiteri y'ibikorwa remezo rero izakora ibishoboka byose kugira ngo yuzuze inshingano zayo zo kongera ibyo bikorwa remezo no kwifata neza mu nyungu z'abanyarwanda bose.